Yes, arakoze cyane Irene Ismail turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma. Tuyishimire Irene Ismail. Irene Baje abantu bakagusuhuza ariko. Hanyuma Latifa. Abantu babibonye igitaramo inkotanyi n'ubuzima kikaba kizacaho kwa gatanu nyine nkuko twa twabivuze. Tukaba tubararikiye rero. Ntabwo turabarikiye ariko namwe mugende murarike abandi. Mubwira abandi kabisa nta gucikwa ni hano igitaramo cy'ubuntu. Musanzwe mwishyura kujya mu bitaramo ubu ngubu n'ubuntu abonuma warayiguze na Star Time umeze neza cyane. Natwe turi hano uyigura ujya muri tombora. Cyane. Utsindira moto, utsindira frigo. Eh abantu hano baje ko umuntu yatwaye frigo. Byonyine igikarito gikarito bashobora kukigira shambure bari uyitunga neza ukagira nk'umwana uzaba kiraramo cya gikarito cyavamo n'igitanda na frigo kandi rihari ibintu nisaba cyane so ngibyo rero nk'uko mubona hariya tayari handitse ese birakwiye ko hajyaho ibihano ku bantu batambara neza agapfukamunwa muzumva muzahora mumva tugaruka hano tuganira ku bintu bijyanye n'ubwirinzi bwa COVID-19 ejo bundi twavugaga kuba sinzi nibyo nkoreje mu mwara yinyuzemo mu karere ka kwa Gaston nango twayekeye muri nango mwabibonye ibyabereye aho bitabukane mu kagari ka cyabagarura aho yagize gutyo umurenge wa Musanze mu karere ka Musanze ahavugurugo mu rw'umuturage watemye umunyerondo biturutse ku makimbirane urumva amakimbirane dusanzwe tuzi ko ari amwe y'umungo bapfuturu twitisa ibintu by'amasambu n'ibiki no gucana inyuma aha bapfaga rero yari amakimbirane yabaye ubwo inzego z'ubuzi n'abanyerondo zasangaga mu rugo rw'umuturage harahindutse akabare ubuyobozi bw'akagari bwo cyabagara buvuga ko ngo abaturage muri aka gace badukanye umuco wo guhangana n'ubuyobozi yego urumva hano ni ibintu bibi hari uguhangana n'ubuyobozi ariko no gushyira ubuzima bwawe ndetse n'abandi baturage n'abandi banyarwanda mu kaga Latifa niba i Musanze batubahiriza amabwiriza ya COVID-19 kandi Kigali akaba yubahirizwa n'urugero yego cyangwa ariko avuga niba i Musanze bayubahiriza Kigali ntibayubahiriza niba ngo wowe uri hano Kigali utari murayubahiriza uri gushyira ubuzima bw'abanyamusanze mu kaga kuko abanyamusanze hari abanyamusanze bazi Kigali yego bazi ko ibintu ari nk'uko bimeze yego uri gushyira ubuzima bwa benshi mu kaga ubwo ibyo ni ibyabaye ubu rero turi kugapfukamunwa munsi umwe runaka tuzajya ku bantu usanga hano nyine aho yari umuntu basanze yarahinduye akaba ari mu rugo ariko yuze hirya n'ahandi abantu barimo barinywera n'ubundi begeranye ari benshi nta bwirinzi burimo nta metero irimo nta gapfukamunwa bambaye ubu rero nabonye abantu basigaye banabyitwaza bavuga bati ubwo ndi kurya ntago ndi bukazamure none warya ukambaye ntago warya ukambaye ndabashyigikiye ko ariko ndabizi n'ingihugu ariko ntago ari wowe kare ntago ari wowe mvuze shona ndi mu ndirira uti karera kutambara agapfukamunwa hari ahantu ejo naciye tuvuze ku by'akabari ahantu nyine barahagaze ni nk'icumi bahagaze hamwe nyine ubu resitora ziremewe ugasanga muri resitora abantu barahekeranye barimo bararya birumvikana ko batambaye agapfukamunwa barimo baranywa n'ako gacupa wenda n'ako gafanta wenda so ibyo rero icyo nacyo ni ikindi kibazo ibyo byose nibyo bigenda bituma hamwe na hamwe ubungubu bari mu kato hari n'ibikorerwa hatari ahantu hacururiza ibyo kurya nk'ibyo kunywa nk'uwo afashe akabari akagashyira mu rugo ni ukuvuga ngo atumira n'abantu sitili nimba rero atumira abantu muri rwa rugo rwe niba abantu bari buze wavuze ko banahamagaranara utunze neza nta kandagira ukarabe iriyo nta rikori ihari agapfukamunwa yinjiye agashyira mu mufuka iyo asohotse asohoka yandika umunani hari n'igihe banamufata yarengeje amasaha yo gutaha akaba agiye kwicara niba aho bamwicaza muri stade saa kumi n'imwe ugasanga amasaha nka 15 yose agupfiriye ubusa y'umunsi ni ukuvuga ngo ibi nabyo bazabikurikirane tunagaruka kuri iki kintu cy'abantu bagiye hostinga pati mu rugo byo tuzabigarukaho hari abantu bakikorera pati mu rugo rwose nayo nguko za baby shower za bread ibyemewe ni bwa bukwe bw'abantu tarane ibyo byo murabizi ariko mu rugo ukabona nk'agafoto karera nande na Latifa uri imbere ufite ubukwe abantu nk'abandi mu rugo nyamara ibi twigira byose dukomeje gutya byazatugeza ahantu habi cyane so ku munsi rero twatangiye tubabwira ko polisi yamanutse igenda ifata abantu batambaye dupfukamunwa bajyana ese tubibaza bibe ngombwa ko polisi bijyamo ese ntabwo ari ibintu ni ukuvuga ngo hari abantu nyine bumva yuko bagomba kwambara agapfukamunwa kuko nyine babonye polisi yego
ahubwo abanyerondo nabo bubaka icyo kintu cy'ubwo babyibuze n'umuntu azabona n'umunyerondo ajye yambara agapfu byibuze abantu hari igihe kinini bajya babambaye agapfukamunwa muri karitsiye rwose n'abanyerondo ntatwa babiyambariye ni yakambaye akamakwa ndi kwahangaha ni n'untu kugatwara hano mu ni hano mu kuko nabo bavuga ati aro turi buhure nawe undusha titre ntengazamura ubwo rero reka dukurikira inkuru tugaruke mu kanya tugenda muduha nibitekerezo ari kuri 0783685063 yaba kuri SMS ndetse no guhamagara fatanya n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi tubwira abantu ngo nibashyiremo intera ya metero hanyuma kandi bambara udupfukamunwa twawe neza kuko ni ikibazo cya buri muntu wese ntekereza ko ku guhangana n'iki cyorezo atari by'umuntu umwe ntago ari by'abayobozi gusa si byo umuntu ubifite mushingano gusa n'ibya buri muntu wese mujye abayobozi mu nzego zitandukanye ndetse na polisi badahema gukangurira abantu kugenda bambaye dupfukamunwa mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 urasanga mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali hari abakibikerenza aho usanga bamwe bakambaye kukananwa abandi bakagenda ntako bambaye gusa aba bagenda batabwa muri yombi na polisi bakajyanwa ku mastad atandukanye bakaganirizwa uko bagomba kwirinda iki cyorezo n'ubusanga abangaba bagenda bakigishwa bidateye kabiri bongera gutabwa muri yombi batakambaye bamwe mu baganiriye na BTN bavuga ko ibi ngibi bidakwiye ngo kubera yuko buri muntu wese yakagombye kumva ko kwirinda icyorezo cya coronavirus biri mureba atari ngombwa ko polisi igomba kumwigisha buri munsi yakorwanya naye nuko bakomeza kutwambara kutukamunwa byaba byiza kuko kutukamunwa ni igikorwa cyiza cy'uburyo umuntu yakwirinda kuba yakwandura coronavirus inama nabagira nuko bakomeza bakumva amabwiriza y'uko twambara harimo abashaka wenda kubinegereza ugasanga wenda ntibatwambara neza udupfukamunwa nk'uko bikwiye hakaba harimo abatwambara bakatumanura bakatugeza hasi y'amazuru ntibatwambare neza ariko bose babyumvise bakatwambara nk'uko leta ibidushishikariza byaba byiza nta byiza ko byakabaye mu cyumba ko iki ni ikibazo gikomeye ku isi hose ntabwo ari ngombwa rero ko umuntu batamubwirije kwambara agapfukamunwa ahubwo ni inshingano ya buri wese buri wese agomba kubifata nk'ikintu gikomeye kuko ibintu birakaze ntabwo byoroshye hano bigenze bite noneho yewe mvuye ko none asanzwe bahagaze kuriya ngo ariko uyu bose hano yamanutse n'agapfukamunwa yambaye bavugana n'umuntu hano hasi birangiye bite birangiye bamujyana abashinzwe umutekano bamujyanye ubutumwa wagenera noneho abambara abagenda cyangwa se ababanegirije ibijyanye no kwambara udupfukamunwa ni ubuhe ubutumwa nabaha ni uko iki kibazo kirakomeye cyane ibyiza ni uko twakurikiza inama leta itugira yo kujya twambara udupfukamunwa kandi tukirinda kwegerana nk'uko babidusaba saba ko birinda kuva mu rugo kugera hano muri kazi ni kazi kuko hano natwe dufite amabwiriza tugenga bagera muri kazi ni kazi bakubahiriza amabwiriza bahasanze hari ukukoga ku ntoki binjiye hari ukugera hano bagashyiramo metero ariko muri kazi ni kazi turakora buri munsi dufatanya n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi tubwira abantu ngo nibashyiremo intera ya metero hanyuma kandi bambara udupfukamunwa twawe neza kuko ni ikibazo cya buri muntu wese ntekereza ko ku guhangana n'iki cyorezo atari by'umuntu umwe ntago ari by'abayobozi gusa si byo umuntu ubifite mushingano gusa n'ibya buri muntu wese polisi ikomeje kugenda yigisha abaturage ndetse n'abata muri yombi bitewe no kurenga ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 mu gihe hari na tumwe mu duce tw'umujyi wa Kigali twamaze gushyirwa mu kato bitewe n'uko hagaragaye y'abarwayi b'iki cyorezo BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi rakoze cyane Ndahiro Valens Papi so urana iriya modoka ya polisi yari yuzuye uriya muntu ni wa nyuma winjiyemo kandi yinjiyemo yuzuye yari yuzuye hari n'indi bo yari yagiye imbere yapandaga ni ukuvuga ngo bamanutse hano ku posta ntabwo bigeze barenga posta ahangaha iposta ikorera ntabwo bigeze barenga yego barenga biti ibana bari benshi nkeka ko byabaye ngombwa ko bamwe banabibona bakabona abantu barashungereye bikaba ari ubwo bajya kubikurikiza
ariko iyo biramuka ari ibintu bikorwa nta muntu wundi uri kureba uko biri gukorwa bari gutwara abantu benshi cyane ni gahunda rero polisi yihaye kuvuga uti turi muri business yawe kuko turi mu kazi nawe mu kazi kawe dukora kacu nawe ukora ariko twebwe ku ruhande rwanje nje nkumva bitabaye ngombwa bitari ngombwa ngo nawe uravuga byawe numva ahubwo byaba byiza bibaye inshingano ya buri muntu nubango kugira ngo abantu bahora bahanwa ibyaha muri gereza zuzema abantu ariko icyambere ntabwo ari uko hajyaho ibihano bihano abantu ariko icyambere nuko umuntu yumva yuko bigomba kuba ibye bigomba kuba ibyo akabigira ibyo byo kuvuga ati ndakurikiza amabwiriza ibi nibi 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 ati ku buryo niwumva ubanuye agapfukamunwa ndabona ati ngiye ngiraho siko nigeze kubona abantu bahobera mu muhanda bakumburanye niba gutya gutya ngo mbona abantu abantu baramatanye uziko nashatse kwiruka bavuga ati waba abantu bari yewe ngo nisanze nko mu gihe nk'i Burundi yewe nta hantu ndi ni mu Rwanda ibyo bintu kugezaho uwumva ko ikintu kigiye ukoze runaka niba umanuye agapfuka mu muri mu muhanda uri abantu uri abantu benshi ukahita wumva nk'umutima urakubise numva ariko umuntu akaba ari bwa bifata akabiha uburemere akumva yuko nta mpamvu yuko inzego z'umutekano kuko ntabwo ziri hose ubwo rero bivuze ko abantu bazajya birinda ariko bazibona biri niba ari kwirindura niba ari kugira gute aho batazireye aho batazireye aho batazireye ubwo urumva nta kintu nta kintu cyaba kirimo kirakora nta bwirinzi twaba turimo turakora nta mu gihe wambara agapfukamunwa kwa rubangura ariko wagera downtown uko nta polisi yaruka gakura nta kintu bizo byabimaze iki nubundi wagiye ntako wambaye uvuye mu gatsata kuko ko mu gatsata abantu babo ntako bambaye ukambaye ugeze mu kivu ko bakambara urako hari n'inzego z'umutekano urakambaye nta kintu twaba turi gukora so ntabwo rero ari ibintu by'uduce runaka ntabwo ari ibintu byo mu nsisiro runaka abantu bahora bigamba ngo twebwe iwacu reka reka nta ngo nta wagufata ukumva barumva ari nk'ifiyeri niko byumva njyewe ukuntu byumva karere ibi bihano bigomba gushyirwaho kandi bikanakurikizwa kubera iki kuva mu kwezi kwa gatatu twagiye muri lockdown tuyivamo mu kwa gatanu imirimo imwe n'imwe irasubukurwa aho badusubirije uburenganzira bwo gusubira mu kazi hamwe ariko twebwe twakomeje gukora kugira ngo tubagezeho amakuru agiye atandukanye ariko mu cyumweru cya mbere bafashe abantu bagera gute batinze gutaha gutaha byari saa mbiri baratinda barabafata bongeraho isaha n'isatatu baracyadufata ejo hari tariki ya mbere z'ukwa kangahe z'ukwa karindwi batangiye kuvuga udupfukamunwa mu kwa gatatu bafashe umuntu ntako yambaye mukuru ufite business ufite umuryango uziko abugomba kubyuka gakaraba uziko nyere ko umuntu akamusuhuza uziko ubuzima bwari bushareriye muri gahunda yaguma mu rugo uvuga uti navanye misomo yarangiza ntakurikize ibintu kubari kutubwira batubwirishije umunwa polisi nayo yavuze ati reka tubakorere ikintu bari buvuge bati nubona n'imodoka polisi iciyeho niyo yaba nta muntu ukurebye ukamenya gukurikiza amategeko n'amabwiriza biraturuka kuki rero ni kwa kundi bari bushyireho ibihano niyo wagenda ukakubara n'isaha business yawe igasigara nta muntu usizeho uzabiha agaciro niba umusazi ufite ikibazo mu mutwe barambabarira ufite ikibazo mu mutwe ku muhanda ugenda yivugisha utoragura utuntu gusuhuza kwa kakana afite akibuka agapfukamunwa kakambara kuko wenda hari ukuvuga ati wenda avuga ati hari ibintu nabonye hari ibintu numvise wowe muzima niba umuntu adashobora kuba no mu gihe umuntu afite ikibazo cyo mu mutwe ashobora kuba yakwibuka ikintu nk'icyo ngicyo njye muzima noneho uzi yuko ndi buzaha kuri televiziyo nkavuga ni mwambara agapfukamunwa tugahura muri vile nako nambaye kameme ndimo ndivuguruza ibintu niba ndavuga noneho rero ibi bihano nibizaho karera abantu ntanubwo ari muri Kigali gusa bajye no mu ntara kuko buri munsi uko dukoze inkuru yo mu ntara usanga abantu bavuga bati agapfukamunwa hari umusaza atubwiye ngo nari nagatije madamu ngo nagatije madamu ngo niyo mpamvu ugenda akambaye madamu nawe ajya kwa muganga ati ngira ikibazo cya sima birashoboka ko umuntu yarwara pe ariko noneho iyo urwaye uba ufite izo mpapuro ubu abantu bose barwaye ikibazo cy'ubuhumekero abantu bose ntibazi ko covid igucakiye nibwo wazi uvuga iby'ubuhumekero kuko niho icakirira niho hantu hambere ifu ngira ngo ratifa abantu ejo bagiye banduha n'ibitekerezo mu makuru ubwo twagarukaga kuri iyi nkuru wenda umuntu yabigarukamo gakeya ndabona benshi bemeranwa nawe ngo hajyeho ibihano ndasaba ko umuntu yabigira ibye yego nubwo ngo njye numva si ngombwa ariko amaherezo bamaze kurenga
korezo rero amugani wanyu yamaze kurenga amugani wanyu babishyira mwiriwe neza bitente bitubashimiye makuru meza mutugize ngo ngiye mbona kubaha kigaragara abantu batambaye dufuka munwa ari imyumvire mike ikiri mu bantu cyakorwa ari nuko twese dufatanyije n'inzego z'umutekano twakumira hamwe abantu nkabo tukabigisha uburyo bwo gukurikiza amabwiriza nyuma kubanze kwikiza amabwiriza bagahanwa ibihano bikakaye murakoze ni amieri sinjumva amieri ikanombe tumushimire cyane yego urumva undi twahirwa pati di maria team iri neza bitent tv ndi pati ku gisozi uri muntu wese kwambara gafukamunwa akuye kubigira ibyo kuko biri mu buryo bwize bwo kwinda ikibazo niducunganwe n'ibihano duhabwa na polisi ahubwo tubigira ibyacu dukunda amakuru mutugeza urakoze cyane ramadan rwa buhungu ati nginzego nizibanze zigishe akamaro ko gapfukamunwa mu kwinda ko 19 ubirengaho mu 5000 nibaye muca kabiri azabiha gaciro 5000 ni make urumva abantu benshi barajya ku byemezo cyo kubateba bashyiriho ibihano ntabareshya Jean Claude ati mwiriwe neza kugira ngo banomenye akamaro ko kwambara gapfukamunwa neza mu rwego kwirinda kwandura coronavirus ndetse no kwirakwiza ryayo bisaba ko kwigisha abaturage byiza byo kukambara byahozweho inzego zibanze zigashyiramo imbaraga nyinshi mu kwigisha abaturage ko kenshi abaturage batugendana mu mfuka y'imyenda ni igiti mujisho Alphonse hani muhanga buri abanyarwanda dukunda ibihano kurusha ko 19 kuko nange ndabibona cyane abaturage bazi koko niba mu muhanda wa kaburimbo gusa kuko iyo bawugezemo nibwo batwambara cyakorwa nibongere bakazi ingamba nka mbere ufatwa ajya afungwa kandi ntarekurwe turi kumwe ni igiti mujisho ntarekurwe bivuze ko ari burundu ni kenshi imana yasira ati mwiriwe neza bitere ndi Nyagatare ruko mu gashenyi icyo mbona nuko barushaho gukaza ingamba z'uko ngorambaga muri buri mudugudu ndetse naho baba bahagaze bakarushaho gukaza ingamba ishimwe Jean ati mwiriwe ni Jado ngiye mbona hakwiriye uruhare rwa buri wese mushikaze hagati yacu kwambara agapfukamunwa neza ndayishimiye Blaise ati nitwa Blaise ntuye Ngoma Rukiro kumubona nuko nkuko inzego zibanze zajya zibaha amabwiriza nubwo abaturage bifata vuba nibwo ngo abaturage bifata vuba iyo bibwiye n'inzego zibanze yes so urumva rero polisi nabishinzwe nibashyireho ibihano bakomereze hariya badushyireho ibihano udushyireho ibihano kuko naje gusanga ntitwumva yego kandi na CP Bosco Kabera yarabivuze yaje ati niba ngombwa bizashyirwaho ubu rero byabaye ngombwa ntiyimanukiye hanga polisi ngira ngo abantu baheruka kubona amashusho ya ninjoro abantu mu bice bigiye bitandukanye abantu bagenda bamusanga ahantu nta rurimi rutava mu kanwa nta wambaye agafunwa nta kinyine ubona ari ku buzima busanzwe iyo abantu batekereza iyo turi mu buzima busanzwe ukuntu bimeze umuhanda ariko byimereye busanzwe ntabwo umuntu ataha umuntu ataha abantu barara banywa utubari dufunguye polisi iti niba ngombwa bizashyira ibintu ariko se ukibaza ibyo bintu ubundi ntabwo polisi siko hari igihe nyirahantu kaba atakose ahantu polisi irahazi twagiye tubibona niba umuntu ushobora gufata icyokezo agakata inyama ya indi nziza y'ikivuta ariko uzi n'ibindi rati urumva uretse ngiye kwa mbere nzakuzanira inkuru z'ahantu nagiye nzenguruka mu masaha urabizi ko dutahari njoro mva mu makuru saa yine amakuru angira saa yine saa yine n'igice nibwo mba mvuye mu hano ndangije ibintu byose ngera mu rugo mu masaa tanu ndatahantu ngenda nyura nzakabazanira ku wa mbere kuwa mbere nzakabazanira n'injoro ntashye mwirebere mba nitahiye mvuye mu kazi turabyemerewe nzakwereka abantu noneho ubu niba bari mu kazi barimo binywera icupa ariko nanjye reka mvuye mu kazi hano aho kujya ntahe nkajya mu bindi byo kunywa iryo cupa nanjye naba ndi mu makosa ibyo ntabwo nabwira polisi ngo ndi umunyamakuru ngo mvuye mu kazi uyu icyo gihe mba narengereye mvamo hano nanjye none se kare ubwo rero ngewe nzakwereka abantu bazaho ntaha ubwo murarye muri menge nimuko kwambere mushobora kuzibonamo mfite kwibona no kuvuga ngo impamvu nange ndi gushimangira nkavuga ndi badushyirireho ibihano saa tatu yarangiye saa yine irarangiye saa tanu wowe nibwo uri kuvuga ati icyama nkataha saa mbiri nk'abantu bafite uburenganzira bwo gutaha saa mbiri bitewe n'akazi dukora noneho wa wundi yizihiwe arenga kwizihirwa ntushobora no kumubaza ati bimeze bite ngo abe yagusubiza akubwira ati turazanye urumva kandi ugasanga ntari wenyine kumwe n'abandi hari n'igihe usanga n'inzego z'umutekano nk'abo badaso na buri rimwe na rimwe nawe ukamusanga nawe ari aho ngaho azi ibintu bibera aho ngaho ugasanga akenshi ibihano nitwe tubyikururira karere so ubwo rero sinzi niba hari ubutumwa abantu bagiye baduha alebitiyene
Hello. Hello. Oui. Ari maratwumva. Gabanya volume ya televiziyo yawe. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Natwe hano nyuma hari hano ku gisoze. Yego. Ah mukanya saa 10 ari modoka je kugonga nzi kora accident imodoka ya Rava 4. Mhm. Yarema abagabo babiri basinze mu byukuri. Mhm. Bigaragaza ko bavuye mu kabasha. Tsangahe? Saa 10 none saa 10 za mu gitondo. Barayeyo. Barayeyo bagaturutse mu tubari barayeyo n'uno nta imodoka police bibajyanye nabo nta umugabo ntagaze byakora na gureje inzoga za dumumeye nabi cyane. Uravugisha ukuri iyo nkuru kuki utaduhamagaye kare? Na nyine nuko bimeze rwose utubari bigaragara ko tugore tugikora. Yego. Ai wanyu se kugisozi hari utwubona dufunguye cyangwa ni kwa kundi ko abazi nkwereye ahandi abazi nkwereye mu tubari no sundi saa 10 ubwumva umuntu batavuye mu tubari kuko numvaga ko bavuye mu tubari nta muntu saa 10 za mu gitondo ubuge sinze bimeze gutyo kujya gera hagonga yakorwa nuko kunagonze nta muntu wagiriye ikibazo umuntu wagiye ikibazo no muntu wari uruje muri restaurant rutangiye gutunganya ibyo kurya. Okay. Yagonze inzu yari muri restaurant namwe na sala. Oh la la. Ya ntabwo yitabye Imana ariko Imana yakomeretse gusa. Okay. Inzu ye yasenyutse. Inzu yasenyutse imiryango yasenyutse nawe urabyumva. Abari abasinzi ntacyo babaye. Abasinzi ntacyo babaye bari mu modoka ikomeye cyane ntacyo bari. Ngo bagira ngo niba ari iki ngo ngibagendere ngo marayika ngo barinda niba witwa. Nawe nyine utuye none tudugifunguye kuko none bavuye mu tore berekezaga mu rugo batashye. Okay, urakoze cyane. Ubwo urumva ko Latifa aracyakeneye ibintu ni ibintu tugomba kujya tuvuga byibuze hafi buri munsi. Nakubwira ngo ibihano bishyirweho ukavuga ngo okay. Bonjour bavandimwe ati nge nzabaha ka video murebe ukuntu abantu nta bwoba bw'indwara bafite rwose ngo twirinde nitwirinda tuzatsinda iyi ndwara. Ati muraho neza nitwa uwo mugore. Umuntu ntabwo yashyizeho amazina. Oya ntabwo yashyize umuntu iyo nimero ze kuyimpa umuntu azanyihera ibintu ubango ngewe ndashaka video mutwereke mwataka gace dore ukuntu biba bimeze ubundi natwe tubazi ahantu nta buyobozi buhaba yego no turabizi neza tuzi ko mu nzego zo hejuru hari abayobozi bagiye bavaho bazize covid-19 ari yibakozeho yego covid-19 ari yibakozeho ikaba oya nabango apana imwije nabango igatuma avaho yegura. Okay. Iga tubakurwa ku mirimo ye. Yes. Bitewe no ku ingamba yashyizeho. Mhm. Tukeka ko na Dr. Diane Gashumba mu byaba yarabazize nubwo bwirinze. Nta nubwo ari nubwo. Perezida Republika yarabyivugiye. Ubwo amubwiraga se hari ibikoresho byo kujya mu mwihero bihagije ndati birahari. Umunsi ugeze atereka burya ntabyo dufite. Kandi mwihero. Urumva dushaka twavuga ko COVID-19 nubwo hari andi makosa yarafite ariko COVID-19 imwe umujyamukozeho. Yes. Biranakwiye rero ko inzego zibanze bamwe muri bo bavaho bitewe n'uko COVID aho batuye aho bayobora batubaheza amategeko cyangwa se badashyiraho uburyo bwo kugira gute bwo kugenzura abaturage cyangwa se bwo kureba niba tubare dufunze. Gusa niba usanze akabari gafunze abantu bayobora aho ngaho bose bahite bavaho. Bagende. Hajyeho abandi. Hazi habandi bashyashya. Niba basanze akabari mu mudugudu runaka gafunze mudugudu nta mpamvu yaba igombye kuba akiri mudugudu. Mudugudu nabagiye ashoboye. Nibinashoboka n'uwa kagari bajyane. Yes. Sibyo bihere naho ngaho bihere no mu buyobozi baveho. Hajyeho bashobora kuba bashyiraho izo ngamba. Okay, ati mwaramutse hano ku gisozi ku musezero ngo muzahagere murebe utubari saa 5 z'ijoro turafunguye cyane. Aha uyati muraho neza nitwa Amahoro Jeannette ntuye Ruhango ndabakunda cyane kwirinda ni byiza. Arakoze cyane. Mhm. Yati mwaramutse bije turabakurikiye ati ubwirinzi ni ngombwa kubera yuko abantu benshi bamaze gukerensa iyi ndwara. Ngiye nabivugira yuko hano mu mujyi abo mbona ntabwo ndi buvuge mu mujyi wa Ruhango Huye cyangwa se kirehe n'ahandi ndavugira aha ngaha mbona mba umunsi ku wundi ubwirinzi ntabwo uri kugira iki ntabwo uri kugira. So ngiye rero reka mbabwire ikintu tugiye gukora abantu batwohereze baze kureba uyu munsi wose dufate uyu munsi n'ejo yego n'amasaha ya nijoro tuyashyiremo abantu bakoresha WhatsApp by'umwihariko ubwo ko nibwo video zishobora kuba zatugeraho
Yego. Abantu bakoresha WhatsApp baze kudufatira amashusho. Mm-hmm. Batubwire ati ngemere hano na hano dore uko byifashe. Yego. Tuzabyegeranye dushyira hamwe turebe. 0788 2494 2904. Abare nimero baza kohereza. 0788 2494 2904. Iyo nimero muyoherezeho ama video mutubwire naho muherereye muturebere mutufatire uburyo aho mugiye muhere ibice mu giherere mu uburyo abantu bari kwirinda. Yes. Hari uburyo bambaye magapfukamunwa nabi cyangwa neza iwanya urusha kutati twebwe hari ibintu ni perfect dore ukuntu bimeze abantu bambaye dupfukamunwa. Yego. Ntibegeranye. Eh, abantu bambaye dupfukamunwa ntibegeranye. Aho sawa dushime n'ubuyobozi bwaho tugire gute. Udufotore ti hano rwose kuko nurwo nurugamba ubutangije rwo kwirinda no kurinda abawe atayo ntibambara gapfukama gutya gutya ubuyobozi tuvuge tubuyobozi hano muri yo kuri webo muragiye yifotorera ahantu bitameze neza abo mu cyapa begeranye abamotari bateye story ako kantu rero ndashaka bari ko dukora 0788 2494 2904 murabizi ko ubukangura mbaga buriho ni ntabe ari nge. Exactly. Have a ringe uzana inongwara COVID 19. Ngibyo rero 0788 2494 2904. Muze kudufatira amashusho mutubwire titi dore hano iwacu uko ibintu byifashe. Tuzashyira hamwe tuze tuyanyuze hano kuri BT TV ndetse niba ngombwa ubonye tuzana yaganiraho tuzayaganiraho abantu nabo bazagira gute hari ubutumwa buherekeze iyo ubwo dufite uyu munsi nejo hari umuvandimwe w'utsinde ndaza kubereka ubwo iyo nimero nizere ko yayumvise ndetse n'abandi bagiye batandukanye muze kugerageza kubikora natwe turaza kubereka aho duherereye ko ibintu bimeze hedaye tuba twana haberetse twe turaduhari sambiri 2:59 usambiri zabura umunota umwe iyo byose cyangwa amasegonda reka rero dusumikira hangaha insanganyamatsiko yacu kiganiro BTN Morning Live kirakomeza n'amakuru meshi agiye atandukanye niradukundira twakira abagenzi bacu baherereye kireba tubwire bo baramutse gute ubwirinzi bwa COVID bimeze gute bahagaze gute ndetse n'icyo ubuyobozi burimo burafa.